Cookie. Vi lascio bocca. Canzoni, fungo buon di burgio. Ok, fatto il fungo e cucchia. Vuoi che qua hai di buon fitto rodi in dente? Ok, canzoni deve. Non voglio far fondere neso. Ok. Ok, tu vuoi qui fondere tutto. Una sciacca che posizione di sacco bere qui. So, tu vuoi rodi la univa si giazehan. Sciacco i fonga curcia. Cugliano i corici, ne vuoi fitte cuvi ciacco, va a trina i vire mere. Ne vuoi ucando cavice nei vire numa. So, sciacco i fonga curcia, non ho i kitchara curcia che congerera i viro, che congerera i viro harinum. Cyane cyane ugomba kwishyira kuri shoulder hano ushatse uyifunga gutya none ikakongerera ibiro ubwo icyo ukuntu waba bimeze rero kamera urabona ntaho iba ihuriye na kamera kamera ifunze hariya urabona ahantu batiriri ushobora kuyifunga uburyo bwinshi ushaka kuko birashoboka byose so ukayifunga kuriya noneho ikakongerera ibiro inyuma cyangwa se ukayifunga kwa kundi bihagaze byose birashoboka. Reka tubare ko uyifunze mu buryo normali, tubare ko uyifunze mu buryo normali, kanongere nsubireyo. Tuyifunge mu buryo normali ihagaze, kuko nibyo abantu benshi bakunze gukora ku makamera menshi. Biterwa n'uko ubishaka kuko byose birashoboka, pozisiyo zose zirazikora, ushobora kuzifata. Noneho rero icyo ugiye gukurikira ngiye gushyiraho imigozi inyuranye muri za accessoire zizana na kamera haza izi za accessoire ntoya ni charge haza iya mbere na mbere iza izana n'iyingiyi niyo bita dummy battery hanyuma hakaza amakabura anyuranye imigozi inyuranye ndaza kuyivugaho nayo hanyuma hari za accessoire zinyuranye nazo ziriya nazo bazivugaho ikindi hari adapter yo kuri tripod wibuke ko iyingiyi ni locating pin iyingiyi ikora iki ugomba kumekinga ushobora kujya umwe muri uwo mwenge kugira ngo itaza kurotatinga itaza kwikaraga so icyo nkora ni iki iyi hari screws bitewe na tripod urimo gukoresha na adapter ziri kuri tripod ushobora gukoresha iyi cyangwa ugakoresha iriya mu binyerekeye iyi size niyo mfite hano hafi so icyo nkora ni iki ngomba kumakinga ushobora ko iriya locating pin igiyemo ukayifunga rero ukayikaza ushaka agatunovisi ukayikaza kubera ko noneho urabona ko irakomeye nta hantu ishobora kujya iyi ngiyi yo ni umurengera ntayo ukeneye so warangiza ku buryo noneho ushobora kugira gute ukayifunga kuri tripod ukayifunga kuri tripod cyangwa se ukayikura kuri tripod wumva kuko akenshi hari igihe urimo gushutinga ariko uri kuri tripod cyangwa se ukaba urimo gushutinga uyifite mu maboko so mu gihe ushatse uyikura kuri tripod ukajyana mu ntoki wayifata gutya cyangwa ukayifata gutya so ikiza gukurikira ni iki rero ngiye gukurikizaho gushyiraho za kabure zinyuranye zigenda zigaburira kamera icyo ngiye kuvuga ni iki rero iyi ngiyi niyo dummy battery iyi ngiyi idahari rig nta kintu yaba imaze kuko iyi ngiyi muri kamera ubundi hano hasi hamwe batiri ijya urafungura ka karyango batiri ukayikuramo noneho warangiza ugashyiramo iyi ngiyi iyi dummy battery uko igomba kujyamo nyine ushyiramo nk'uko batiri noneho ugakinga ka karyango wamara gukinga ka karyango noneho
hari muri izi kabure zose zigiye zanditseho icyo zikora iyi ngiyi ni karindwi n'ibice bibiri iyi rero niyo igomba kujya muri kamera kuko kamera ni volute zirindwi n'ibice bibiri kamera inyinshi izo mvuga mu binyereke muri za Canon urumva so icyo nkora ni iki njyewe ndareba ha handi handitse karindwi n'ibice bibiri niho ndi bushyire ikabure yanjye hanyuma ikindi gihanda gisigaye ndagicomeka muri dummy battery so dummy battery iracometse iri kuri power supply noneho niyigiye he niyo izagenda ikajya muri kamera imbere hamwe nyine batiri yindi yariri kuko mbibutse ko iyi dummy battery nta kintu kirimo imbere harimo insinga ebyiri gusa zo kujyanamo umuriro ubundi bakayaforme kugira ngo ibashe gukwirwamo ariko nta kindi kintu ntabwo ari batiri ngiyi iyi ni bayita dummy battery mbese ni batiri itari yo so ugomba kuyicomeka hano kuri kapula noneho ikagenda ikajya muri kamera niba mfite telefone nshaka ndimo gukoresha telefone cyangwa ikindi kintu cyose gikoresha volute eshanu ni USB USB cable iyo ari yo yose ishobora kumfasha so ni ukuvuga ko icyo ngiye gukora ngiye gushyiraho accessoire hano ngiye gushyiraho accessoire kamanda nshyiraho accessoire iyi arm yo kugira ngo nze kubasha gushyiraho telefone nifungeho hanyuma telefone yanjye ishobora iyi adapter telefone yanjye ishobora kuyishyiramo muri ayida nashyiraho gutya cyangwa se nkayishyiraho gutya byose birashoboka reka tuvuge ko mpisemo kuyishyiraho gutya tuvuge ko mpisemo kuyifunga gutya y'ibyo so niba naricyo ngiye gukurikizaho ni iki kuko nshaka ko telefone yanjye ari izambera monitor nshaka ko telefone yanjye ari imbera monitor rige ndayifunga gutya niba ndimo gufotora telefoni niyo ndimo kureberamo nubwo nanayigira gutya reka tuyigire gutya kugira ngo mbashe kubona ahantu hanini abireba ni ukuvuga ko niba ndimo gushutinga sinkeneye kureba muri kamera ahubwo njyewe ndimo ndashutingisha iki ndimo ndareba aho kamera irimo kureba mbirebera muri telefone yanjye ushobora gukoresha iPod cyangwa iPad whatever icyo nshaka kurebesha ni ukuvuga ko aka kaboko karamfasha kujya muri direction zose urumva nshobora kukajyana aho nshaka urumva n'icyo byose so ni ukuvuga ko ntabwo ugomba kugura monitor y'igitangaza cyangwa ihenze n'iki byose na telefone yawe ushobora kuyikoresha hari software bakubwira ku downloadinga so icyo gihe niyo ugenda ugashaka noneho ikagufasha reka ntegeho ikintu kugira ngo kuko ibiro bimaze kuba byinshi so ni uko imeze iyo ndimo gufirima nshobora kurebera muri telefoni cyangwa iPad n'ibiki byose ibintu nk'ibyo urumva areba biterwa n'ahantu mpagaze n'aho ndi so ikindi nshaka kwerekana kuri power supply ibya dummy battery turabirebye hano murabibona nshobora kurebera ahangaha dummy battery ubwo ibyayo nabisobanuye so igomba kuba icometse noneho iyi kabure ni ya volute 12 iyi ngiyi ntayo nkeneye keretse mfite ya monitor nyine ikoresha volute 12 cyangwa indi accessoire ikoresha 12
ngo ko ntugomba gushaka adapter bitewe na pare mfite yindi ikoresha volt 12. So yingi ntabwo ndi guhitindeho cyane. Ikindi ngiye kugira noneho ndareba USB. USB ni USB ya telefone. Bekanze nyikire muri position kugira ngo mubirebe. So icyo nkora ni iki? Ngiye gukoresha USB santwe. Hanyuma nshobora gucharginga telefone yanjye. Nshobora gucharginga telefone yanjye nta kibazo. Kugira ngo kuko wibuke kuri telefone ndimo kuyikoresha nka monitor. So niba ndimo kuyikoresha nka monitor rero ni ukuvuga ko ikeneye isapura kuko umuriro uri bushiremo. So iyi kapula irampa umuriro nkeneye. Nibutsa ko niba ushaka kuyikoresha ugomba gucana. Ugomba gucana, waba utayikoresha ukazimye. Iyo ucanye iri tara riraka. Agatara k'umutuku kakwereka ko irimo gukora. So USB n'ikindi kintu cyose gikoresha volt 5, amatelefoni biki ni hano. iPad nahanga wicomeka. Wagenze ugacharginga ntuzo. Ikindi cya kabiri ugerageza gukoresha amakabure magufi uko bishoboka. N'iki byose. Iyo ufite cable imeze gutya wenda bitewe na kamera urimo gukoresha, ubwo nayo ushobora kuyikora ahangaha kuko izi zombi ni za kamera. Izindi zisigaye ni za accessoires zinyuranye zindi biterwa n'uko zikenewe. So USB cable ngiyi ni volt 5 niyijya ahangaha cyangwa ugashyiramo indi USB iyo ari yo yose. So ndumva ari ibyo navuga rero kuri iyi rig. Ubu hano irigi iruzuye. Urabona noneho theoretically ushobora kujya gushutinga muri firidi. Ushobora gushutinga muri firidi. Urabona ko ushobora noneho gushutinga n'iki byose ugakonnectinga. Ni ukuvuga ko iyi ubundi ukuntu bimeze ni muri supply, ariko wibuke ko iyi pod iyi ngiyi USB yawe igomba kujya kuri igomba kujya kuri USB yawe iva kuri telefone ijya kuri kamera. Iyi ngi mbikoze igihe ushaka gucharginga. Iyo ushaka gucharginga naho ubundi iyo utarimo gucharginga ugomba gushaka cable iva kugira ngo ugere ubashe kureba kuri telefone ze monitor. Urumva ugomba kugera gute, ugomba gushaka cable iva hangaha ikaza muri iyi HDMI cyangwa mu yindi port iri hano isohora televiziyo kugira ngo isohora amafoto amashusho kugira ngo ubashe gusoma. So ni ukuvuga ko power supply ikoreshwa mu gihe telefone umuntu ugiye gushyiramo ushaka gucharginga hano. Mu gihe utabikeneye cable yawe ugomba kuyijyana kuri kamera kugira ngo output ya kamera ijye hano nawe ubashe gusoma ibyo kamera irimo kureba. Aho ushyira mikoro nawe haragaragara hano mu rubavu bakubwira mic. So ushobora gucomeka mic hano cyangwa se ufite mic hano kuri cage nayo ufungura kano kadirishya ugacomekaho. So muri makeya ni uko yari ibyo nasobanura. Bibutse ko dummy camera is very very important. Ntabwo ushobora gukoresha rig udafite dummy camera. Ushobora no gukoresha nyine batteri yawe ariko gucyo urumva batteri yawe imbere internal battery ntabwo izamara igihe. Niyo mpamvu izo accessoires zose umuntu azigura akazishyira kuri rig kuko ni ibiro by'umurengera by'inyongera. Noneho bigatuma bityo ukoresha dummy battery kugira ngo ugire batteri imara izakumaza igihe kuko icyo gihe ukoresha batteri zo hanze zikaguha igihe kirekire cyo gufotora nta ngorane ufite. Reka rero nkuru zo za accessoires ikintu nasobanura ni iki mubizana na biba bikenewe kugira ngo rige nyine ibashe gukora neza. Kanegaho kiriya kugira ngo itagwa kuko nta kiri buri ifite kubera ibiro. So ngiye gushyira accessoires zose zikenewe hano. Ubundi hasigaye noneho twanzure ikiganiro cyacu ariko noneho nanabafotoreye kugira ngo nyine mumenye ibyo mvuga. Amakabura anyuranye ushobora gushaka ayandi. Izi ni basic accessories. Sorry, ni basic accessories.
akaza charger ariyo charger numugozi wayo wa USB shobora kwicomeka kuri computer cyangwa ukagera gute so ngibi ibyo ukeneye byibanze kugira ngo ubashe kuba wa operating rig obviously ushobora kubitewe na ntuza ahangaha nasobanuye yuko rig ushobora kuyongeraho za accessories nyuranye ushobora gushyiraho amatara ushobora gushyiraho mikoro nibindi ushobora gufungaho GoPro ikaba backup camera ushobora gushyiraho ibintu byinshi cyane kuko iyi rig iraremereye ishobora kubitwara urumva ariko nanone ifite ibiri itarenza ntabwo uzashyiraho ibintu biremereye cyane ntabwo izabitwara ikindi ni iki reka no profite nongereho iyi zoom nyine niza kuri kamera ikamera gutya wagashutinga muri ubu buryo nyine ni iki cyo rero ndumva ari ibyo nabasangiza reka nze twongere dusubire mu byo nasobanuye ikindi ntibagiwe kubera kugira ngo ugere capability ya storage nini ugomba za memory stick memory card za SD cards ngizi ababisobanukiwe bambwiye ko iyo ugize nka za 32 cyangwa 64 ukagira nyinshi biba byiza so hano dufite ebyiri ziyongera ku zindi zihari so ni ukuvuga ko dufite storage ihagije ushobora ku igituma birinda gufata ama SD cards manini cyane ni uko iba igize ikibazo usohora uruzinga ibintu byinshi kurusha ko iyi ngiyi imwe yanze ushobora gukoresha indi ufite backup no mu byerekeranye no kweditinga n'iki byose so reka nze rero mba nyuze mu byo twavuze kugira ngo turangize ikiganiro uko mubibona hano dufite charger ya batiri ebyiri nyine za zindi za Sony batteries iyi charger ishobora gutwara ya mabatiri nyine ya F550 kugeza kuri 960 irahagije so iyi ni charger yayo ijya muri ntuza 220 hanyuma iyi ni umugozi wayo hanyuma iyi ni amakabure anyuranye azana n'izi za accessoires iyi niyo dummy battery nuko iteye isa namwe mu mabatiri y'izi za Canon cameras niba telefone yawe niba nako kamera yawe sorry niba kamera